Urukerera rw'itariki ya 8 Werurwe umwaka w'2019 umurambo wa Anselme Mutuyimana wabonetse mu ishyamba rya Gishwati. Ese wa Anselme Mutuyimana yari muntu ki? Yabaye wate yasise iki? Mutuyimana Anselme yari mwene biryabanzi baritazaha na banyangandora Stephanie. Yavutse mu mwaka w'1989 avukira kivugiza mu murenge wa Nyabirasi akarere ka Rutsiro intara y'Uburengerazuba. Yigiye amashuri abanza aho kivugiza ayisumbuye ayiga mu rwunge rw'amashuri rwa Busasamana ayarangiza mu mwaka wa 2009. Kaminuza yayigaga muri Umutara Polytechnics ayihagarika ageze mu mwaka wa gatatu bamaze kuyoboka ishyaka FDN Inkingi babisize bamwe baricwa abandi barafungwa abandi barahunga. Twumve uko bamwe mu bafatanyije nawe urugamba rwa politike bamuvuga. Tariki ya 8 z'ukwa 10 mwaka wa 2018 Anselme yanyoreje SMS arambwira ati ngufitiye inkuru mbi. Nahise mbyuka musanga muri salo arambwira ati bari kuvuga ko Bonifasi yacitse gereza. Nahise mvugana n'umuyobozi wa gereza ko twe tuziranye. Anselme yarumvaga tumaze kuvugana yateye intambwe nk'ebyiri arakebuka arambwira ati mere ninjye mu bantu dukorana wafunzwe ndi muto kandi mfunga igihe kirekire sinigeze ngira umutima wo kuba naturuka gereza ntabwo bishoboka ko Bonifasi yaturutse gereza. Yahise ajya mu cyumba cye nyuma y'iminota 45 yaragarutse ati dore operasiyo uko yagenze y'uburyo bateruye Bonifasi muri gereza ya Mpanga. Ndibutsa ko iyo gereza mpanga ari ya Anselme yari arangirijemo igihano cye cy'imyaka 6 hari hashize amezi 6 gusa afunguwe ku itariki ya 8 z'ukwa 3 umwaka wa 2019 ubwo bambikiraga bambwira ku murambo we babonye mu ishyamba rya Gishwati aho ubundi yari yagiye mu karere k'iwabo agiye gusura umubyeyi we. Ntabwo tuzamwibagirwa yari umwana uzi gushaka amakuru no kuyakusanya no kumenya igikenewe. Mutuyimana Anselme twamenyanye mu mwaka wa 2010 yiga muri kaminuza y'Umutara Polytechnique. Icyo gihe tumenyana yarakiri umwana w'umusore mutoya ariko ufite imitekerereze iri mu rwego rwo hejuru ku buryo kugeza mu mwaka wa 2012 afungwa twagiye dukorana mu buryo butandukanye hanyuma rero aza gufungwa afungirwa muri gereza ya Muhanga ariho Igitarama aza kurangiriza igifungo cye muri gereza ya Nyanza ariyo bita gereza ya Muhanga ariko mu gufungurwa ntabwo nigeze nongera kugira amahirwe menshi yo kuvugana nawe kuko yafunguwe nanjye mfunzwe ariko mu buryo bw'imikorere yari umwana uzi kujya inama no gufata inshingano kandi byose akabikora mu bwubahane. Nitwa Gasengarero Nira navukiye Iburengerazuba akaba ari naho Anselme Mutuyimana yavukiye mu karere ka Rutsiro umurenge wa Nyabirasi akagari ka Kivugiza. Namenyanye na Anselme 2012 mu gihe gito twase dufatwa turafungwa ubwo twahuraga na Sibomana Sylvie ariko tugeze muri gereza n'ubundi Anselme yakomeje kutubera umuyobozi mwiza kuko yakomeje kujya tugira inama akatwihanganisha kugira ngo mu buzima twari turimo bigende neza. Mu gihe gito twamaranye yabanye natwe kandi n'isaha turacyabimwibukiraho. Nashegeshwe no kumva inkuru y'incamugongo, inkuru y'icwa rya Mutuyimana Anselme, umusore wari mu rungano rwanjye, umusore wari ikitegererezo mu rubyiruko, wari warahisemo inzira yo kuvugira Abanyarwanda ku karengane bakorerwa. Yarabizize, yarishwe, gusa tuzahora tumwibuka. Ikivi yateruye tuzacyusa, tuzaharanira kugera ku byo yaharaniye kandi tunashishikariza urubyiruko gufata iya mbere mu guharanira ubutabera mu Rwanda, ubutabera bwuzuye. Turasaba leta ya FPR kuna muri icumu ikareka gukomeza kwica abatavuga rumwe nayo. Anselme Mutuyimana yari umusore w'urungano nkanjye. Yari afite amahitamo yo gukomeza kubaho ubuzima bwe bwose.
n'abandi basore bose akikomeza amashuri ye dore ko yari hafi no kurangiza kaminuza ariko amaze kubona akarengane gakomeza gukorerwa abanyarwanda yanze kuba ntibindeba yiyemeza kubavuganira binyuze mu nzira ya politiki kuvuganira yabikoranye ubwitange bwinshi kugeza aho byamuviriyemo gufungwa n'ubutegetsi bwa FPR ndetse bikamuviramo kwicwa ibikorwa bya Anselme byambereye imbarutso nanjye nk'umusore w'urungano niyemeza gutera ikirenge mu cye nitabira urugamba rwo kuzana demokarasi isesuye mu gihugu mu Rwanda Anselme ntituzamwibagirwa yabaye igitambo cy'urugamba rwa demokarasi mu Rwanda kimwe n'abandi barwanashyaka ba FD inkingi bishwe ababuriwe irengero abafunzwe ibihe birebire ndetse bamwe n'ubakaba bagifunze Anselme Mutuyimana yazize kwanga gukomeza kurebera ibitagenda neza agafata icyemezo cyo gufatanya n'abandi guharanira impinduka njye ku giti cyanjye yansigiye isomo ry'ubumuntu isomo ryo kutikunda isomo ryo kwigomwa ibyakangiriye inyungu bwite ngafatanya n'abandi urugamba rwo guharanira impinduka ishyize imbere inyungu za benshi ku gicamunsi cy'itariki ya 7 Werurwe 2019 ubwo Anselme yari agiye gusura ababyeyi hari abagabo bashatse kumugirira nabi abahunga yerekeza ku bapolisi abasobanurira ibimubayeho bamushyira mu modoka yabo baramujyana ntiyongeye kugaragara bukeye bwaho umurambo we wagaragaye mu ishyamba rya Gishwati bigaragara ko yishwagiriwe nabi nta nkete yigeze ikorwa nta n'ubutabera yigeze ahabwa imyaka ibaye ibiri si we wenyine kandi byabayeho kuko hari n'abandi barwanashyaka bagenzi be bishwe abandi baburirwa irengero bikaba bigeze kuri uno munsi ntawurabona ubutabera duharanire ko ari we ari n'abandi bayoboke ba FD inkingi ndetse n'izindi nzirakarengane z'abanyarwanda bazize ibitekerezo byabo babona ubutabera bukwiye n'abanyarwanda muri rusange bagire ukwishyira bakizana mu gihugu cyabo.